kudembuka kandi nibyimana ishaka imana ishaka kudukiza ishaka gukiza umuntu wayo kubera ko imana iradukunda hallelujah hallelujah mu bintu bya mbere imana ishaka no kutugirira neza hanyuma rero nawe icyo usabwa no kubyemera ukemera ko imana yakugirira neza utabyemeye imana nyine nawe irakwihorera ariko iyo ubyemeye imana ikugirira neza reka twongere dusome rya jambo ejo twari turiho niryo tugiye gukomerezaho kubaje uyu munsi nitwa Alphonse Mbabazi sengera hano reka dusome nubundi mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya 31 umurongo wa 4 haravuze ngo nzongera kukubaka nawe uzaba wubakitse wa mwari wa Isiraheli we uzongera kugira amashako yawe kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe amen haleluya iri ni ijambo imana yatumyeho abisiraheli nta muntu ubiyihase nta muntu ubigisabye cyangwa se ngo ayishyireho igitutu nyine imana nuko imeze nta muntu ujya uyihata nta muntu uyiforsa nta muntu uyitera ubwoba nta muntu uyitega imitego nuko ngo uko imana imeze ikintu cyose imana izagukorera izabikora kuko iyo yabishatse haleluya ikintu cyose uzabona kivuye mu biganza byayo suko urusha abandi kuyivuga suko urusha abandi kuyikiranukira ahubwo bizaba bitewe nuko imana yagutekerejeho Yesu ashimwe cyane imana buri munsi ihora itekereza ku bana bayo nkuko nawe utekereza ku bana bawe haleluya hari gihe muva hano mu mujyi mutashye kagura utwenda ukagura inkweto ukagura isambusa ukagura chapati uri gushyira abana kandi wenda rimwe na rimwe nta nibyo bagusabye ntabyo bagutumye ariko nyine wowe kubatekerereza kumanywa na nijoro imana ishimwe cyane kukubatekerereza bajya kubona bakabona hari ikintu uzanye noneho niyo bamaze kubimenyera rimwe na rimwe iyo uje nta n'ikintu uzanye barababara ko nta kintu wazanye rero imana nayo itekereza abayiringira haleluya Yesu yigeze kuba ari ku musozi ari kwigisha abantu ngo bamazeyo iminsi itatu ngo bari bamazeyo iminsi itatu hanyuma muri iyo minsi itatu bari bamaze ku musozi Yesu ngo abwira abigishwa be arababwira ngo mbabariye aba bantu kuko uyu ni umunsi wa gatatu turi kumwe ahangaha nimba sezerera mara masa batariye isari iri batsinde ku nzira icyo ni ikindi kimenyetso kigaragaza ko Imana idutekerereza haleluya rero no muri iri jambo ry'ubuhanuzi Yeremiya yahanuye Imana yitegereje abisiraheli ibona barababaye ibona barahangayitse kandi bari bahangayitse bitewe nuko bababaje Imana irabahana hanyuma Imana imaze kubahana ibona umubabaro wabo ibona amarira yabo ibona agahinda kabo hanyuma ngo ihagurutsa Yeremiya iramutuma ngo nagende ababwire ngo nzongera kububaka kandi muzamwubakitse rwose haleluya si igitangaza ko waba uri hano ariko Imana yaragukubise ntabwo cyaba ari igitangaza kuba waba uri hano ariko hari ibihano by'Imana urimo nje kukubwira ngo Imana izongera kukubaka kandi nawe uzaba wubakitse mu izina rya Yesu haleluya uko umeze kose n'ibyagusenye byose Imana ifite umugambi wo kukubaka Imana ishimwe cyane ejo twavuze ukuntu abisiraheli bagiye bahura n'ibintu byinshi bibasenya icya mbere twavuze cyabasenye ni ugusenga ibigirwamana gusenga ibigirwamana kubaho badafite imana kandi bari basanzwe bayifite bari basanzwe bafite imana ibarwanirira ibatabara
ariko bahindukiriye ibigirwa mana imana ibatera umugongo uko kubaho badafite imana birabasenya hanyuma twabonye ikindi kintu cyakabiri cyabasenye basenywe no gusubiranamo kwabo bari bari ubwoko bumwe bari abana b'umugabo umwe ariko nyuma baza gusubiranamo abitwa abayuda n'abisiraheli kuko byari byarabaye ibihugu bibiri basubiranamo bakajya barwana uko kurwana kw'abavandimwe kw'abantu bafitanye isano y'amaraso nabyo ntago byabaguye neza byarabasenye twabonye ko igihe cyose uzarwana urugamba rwo hanze ushobora kurutsinda warusuzugura bigakunda ariko urugamba rw'imbere urugamba rw'imbere urwagusanze mu nzu n'umugore wawe urwagusanze n'abavandimwe bawe ruzakumerera nabi cyane niyo mpamvu Imana ifite umugambi wo kohereza imbaraga zayo kugira ngo itwubake kuko bene izo ntambara zimeze gutyo zisiga zisenya abantu b'Imana Imana idufashe cyane uyu munsi turi burebe ibindi bintu bibiri byasenye abisiraheli hanyuma tuze no kureba wenda nibindi nka bitatu bisenya abantu muri rusange hanyuma tuze gukuramo icyifuzo cyo gusenga kandi gusenga kwacu ku uyu munsi ni ukubwira Imana ngo turemeye ko watwubaka kugira ngo twubakeke rwose haleluya ikintu cya gatatu ubwo ni cya gatatu ngezeho ariyo cya mbere cy'uyu munsi cyasenye abisiraheli ni ukutumvira Imana kutumvira Imana usomye kadusome mu bacamanza igice cya kabiri duhere ku murongo wa mbere abacamanza igice cya kabiri duhere ku murongo wa mbere tugeze kwa gatanu twihutishije haravuze ngo hanyuma marayika w'Uwiteka ava igirugari ajya ibokimu arababwira ati nabavanye muri Egiputa mbazana mu gihugu nasezeranije basogokuruza nkababwira nti ntabwo nzaca ku isezerano nabasezeranije namwe ntimusezerane na bene icyo gihugu ahubwo muzasenya ibicaniro byabo ariko ntimwanyumviye nicyo cyatumye mukora mutyo nanjye nicyo gituma mvuga nti sinzabirukana imbere yanyu ahubwo bazababera nk'amahwa ahanda mu mbavu kandi imana zabo zizababera umutego marayika w'Uwiteka amaze kubwira abisiraheli bose ayo magambo abantu batera hejuru n'amajwi arenga bararira aho hantu bahita ibokimu batambirayo Uwiteka ibitambo Imana idufasha cyane abisiraheli nibo tukiri kuvugaho bafashe ibintu Imana yababwiye gukora banga kubikora bakora ibinyuranyije n'ibyo Imana yababwiye Imana yari yababwiye ko nibagera i Kanani cyari igihugu Imana ibahaye igihugu cyiza igihugu cy'umugisha Imana yabahitiyemo mu bindi bihugu byose byo mu isi iravuga ngo ndagihereza urubyaro rw'inshuti yanjye Abrahamu hanyuma Imana mu rugendo rwabo bava muri Egiputa bajya Kanani yagiye ibabwira byose ibaha amakuru yuko bazitwara bageze i Kanani mu bintu bya mbere Imana yababwiye bazakora bagezeyo kwari ugusenya ibigirwamana basanze muri icyo gihugu kubera ko cyari igihugu cy'ibigirwamana cyari igihugu cyuzuyemo ibigirwamana ntabwo bari bazi Imana basengaga ibigirwamana gusa rero ibigirwamana nta nubwo Imana ibishaka kubireba ntabwo Imana ibishaka kureba ibigirwamana rero ikintu cya mbere bagombaga gukora ni ukuvana ibigirwamana mu maso yabo no mu maso y'Imana hanyuma icya kabiri yababwiye irababwira ngo nimugerayo bariya Abanyakanani bose ndababahaye muzabagira uko mushaka muzabice muzabirukane ntihazagire n'umwe usigara mu gihugu nabahaye ni icyanyu bwite mbibutse ko Imana iguhaye ikintu hari igihe ibicambuye abandi ibyo nabyo mugomba kubimenya ahantu uri gukorera uyu munsi wa none hari abandi bahoze bahakorera ahantu uri gucururiza
nubwo ari heza ariko hari abandi bantu bahavuye hari n'abahavuye bananiwe rwose ariko Imana irahakwihera rero niba warahageze ukabuhati kugira ngo uzahagume neza nuko ukora iby'Imana igushakaho nuko wumvira Imana haleluya bagezeyo ngo ikintu cya mbere nabo bakoze n'ugusezerana n'abanyakanani amasezerano yo kubana mu mahoro nubwo atari bose haraba barimbwe ariko hari utundi duce bagiye basezerana n'amasezerano ngo bigumanire ibyo bintu bibabaza Imana hanyuma ikindi kintu bakoze haraho bagiye bagera bakanga kurimbura ibigirwamana kandi Imana yari yababwiye ati ndabyanga nanga ibigirwamana nyabuneka nimugerayo muzabirimbure ngo bahageze barabyihorera Imana rero ngo bageze habita Ibokimu Imana ibatumaho marayika wayo irababwira ngo nasezeranye n'abasobokuruza banyu ko nzaba iki gihugu kandi byo narabikoze kuko ndi Imana itabeshya haleluya haleluya narabikoze kuko ndi Imana itabeshya ariko ibyo nasezeranye namwe muri mu rugendo ntabwo mwabikoze mwanze kunyumvira ntabwo mwanyumviye none rero ubwo mwanze kunyumvira ibyo bigirwamana mwasigaje nanjye ntago nzabirimbura bizabahindukira umutego nimuzajya mubisenga nanjye nzaganza mbakubite imana ibakuramo uwo mutima wo kubirimbura nyuma yuko itumye marayika iyo imana igutumyeho cyangwa se iyi imana ikubwiye ibintu nubikore ukayisuzugura hari igihe kigera Imana ikagukuramo umutima wo kuyumvira kugira ngo izagukubite ikwerekanire imbaraga zayo Imana idufashe cyane Imana nivugana nawe ujye uyumvira Imana ishimwe cyane kutumvira Imana bituma Imana ifata icyemezo cyo gusenya Abisiraheli iyo umuntu atumvira Imana iyo umuntu atumvira Imana ubugingo bwe ntabwo waba uri mu maboko y'Imana iyo umuntu atari kumvira Imana ubugingo bwe ntago buba buri mu maboko y'Imana iyo umuntu atumvira Imana ubugingo bwe buba buri mu maboko y'ikintu cyose kibonetse ikintu cyose kibonetse nicyo kiba kigufiteho ububasha watambuka n'igare rikaguhitana bakajyana rusororo kubera ko wasuzuguye Imana iyo umuntu atumvira Imana ubugingo bwe buba muri mu biganza by'ikintu cyose kibonetse Imana idufashe cyane nutumvira Imana bugingo bwawe hari izindi mbaraga zitari z'Imana zibukontorora niyo mpamvu z'abantu umuntu abaho mu buzima bwe adashobora gutsinda icyaha bugingo bwe ntabwo buri mu biganza by'Imana kubera ikiwanze kumvira Imana Imana idufasha cyane Imana igushoboze kugira ngo ubashe kuyumvira Imana yacu nihabwe icyubahiro haleluya hanyuma uko kutumvira Imana kurimwo kw'Abisiraheli kurimwo ibice bibiri igice cya mbere nahangaha banze kurimbura ndetse bakanga kumvira Imana ngo be gusezerana n'abanyakanani amasezerano yo kubana mu mahoro ikindi gice cya kabiri cyo kutumvira Imana kw'Abisiraheli cyabayeho igihe Imana agiye batumaho abahanuzi kenshi ngo bakore ibyo gukiranuka Imana ni yera kandi ishaka ko n'abantu bayizera bagomba kwera n'abantu yatoranije bagomba kwera hanyuma Abisiraheli banga gukiranukira Imana gukiranuka ni ikintu gikomeye ariko ni ikintu gishoboka iyo umuntu iyo Bibiliya ivanga mushake muzabona hari abantu bazi ko gukiranuka bidashoboka hari umuntu twigeze kuganira arambwira ati ariko ujyuma icyumwe rudasambanye ujumari cyumweru udasambanye nawe ngani cyumweru numva ibintu ambiye birenze uko nzu umuntu aba hadasambana ndamubaza ngo icyumweru ati none se ubwo ushaka kuvuga ku kwezi wakumara ndamubwira ni ukwezi se ahubwo ati hoya muroko wimbeshya rwose wimbeshya nta muntu umara ukwezi adasambanye urumva hari abantu gukiranukira Imana bazi ko bidashoboka bazi ko bidashoboka bakumva ni ikintu kitabaho twatandukanya mbwiye ati subwo wagerageje umwaka wumara udasambanye ndamubwira ni rero niba ushaka icyo kintu tuzakiganiraho uzambaza uti kuva wavuka usambanye kangahe wenda nibwo tuzicarana tukaganira
no numbaza ukwezi ukambaza icyumweru ukambaza umwaka ntago nabona hano fatira musobanurira kuko ngenze ubuzima bw'umuntu bahadasambana haleluya haleluya kandi rimwe na rimwe bikaba byanashobokaga ariko nzu ubuzima bw'umuntu bahadasambana ubwo abantu baba basambana ntago ngiye mbuzi Yesu ashimwe cyane ndamwihani rero ubwo ngubwo tuzaganira umbaza ahubwo mu myaka maze igihe naba narasambanye wenda ngusubize icyo mbivugiye nuko hari abantu bazi ko gukiranukira Imana bidashoboka ariko ni ibintu bikomeye ariko bishoboka Yesu ashimwe cyane kandi reka binakomere ibintu byose by'agaciro bigomba gukomera haleluya ibintu byose bifite agaciro bigomba gukomera birakomeye ariko birashoboka birashoboka umuririmbyi ahamya ko mwijuru hari abantu bagezayo abagabo bagezayo ni abantu babashije gukiranuka yaravuze ngo bagezayo baragwiriye aravuga ngo n'abandi bari mu nzira haleluya abagezayo baragwiriye nta nubwo ijuru rifite ikibazo cy'abantu bashobora kujyayo abagezayo baragwiriye ntabwo ijuru rifite ikibazo cyakoze muri uwo muririmbyi hashobora kuba hari mwihumura nanone ribwira abari mu rugendo ngo nimukomere ubwo hari abandi bagezeyo nabo bari abantu namwe muzagerayo haleluya nubwo hari nubwo bikomeye ariko ubwo tubwira ngo hari abantu bagezeyo haleluya abo bari abantu natwe ubwo turi abantu nkabo dushobora kuzagerayo Imana ishimwe cyane Bibiliya ivuga iki iravuga ngo Eliya yari umuntu umeze nkande umeze nkatwe kandi nawe yagezeyo Imana ishimwe cyane haleluya nawe yageze gute yagezeyo ijuru ni iry'abantu ni iry'abantu Imana riteguriye abantu tuzareba mu Imana ishimwe cyane ariko kugira ngo turi bemo nuko tugomba kumvira Imana tugomba kumvira Imana kandi mu buryo bwose rero Abisiraheli Imana ikajya batumaho abahanuzi ngo nyaboneka nimugerageze kunyumvira mukiranuke gukiranuka birabananira gukiranuka birabananira biranga byanze rero Imana ifata umwanzuro wo kubahana Imana ifata umwanzuro wo kubahana icyo cyose uzaba udakiranukira Imana ibihano byo byarateguwe biranditse birahari biranditse Bibiliya mu Befeso 2:10 havuga impamvu turiho impamvu turiho Bibiliya irabisobanura iravuga ngo kuko turi abantu Imana yaremye ngo ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo iyi Imana yateguye kuva kera isitararemwa kugira ngo tuyigenderemo Imana yaraturemye ngo tugendere mu mirimo myiza yo gukiranuka niyo mpamvu duhari ntabwo turi impanuka twaremwe mu mugambi w'Imana kandi tugomba kubaho dukiranuka igihe cyose uzabaho udakiranuka ujye umenya ngo ubugingo bwawe ntabwo buri mu biganza by'Imana ahubwo biri mu biganza by'ikintu cyose kibonetse burya wasambana kuko ibiganza byawe ntabwo biri mu ntabwo ubugingo bwawe ntabwo buri mu biganza by'Imana burya itabi warinywa n'urumogi wari uzi ko hari abantu babakire batwara urumogi naratangaye narababonye abantu babakire batwara amamodoka bafite ibipangu bicara bakanywa urumogi nari nzi ko ari iby'abana baba hano haruguru mu muhanda ariko hari abakire n'ubu wambwira ngo ugende umunyereka nkamukwereka ati aba ngaba mu rumogi kandi ari abakire ni ukubera iki ubugingo bwabo ntabwo buri mu biganza by'Imana buri mu biganza by'ikibonetse cyose urumogi umuntu ukare wareba nko wamureba uko ameze ukavuga uti umuntu yagezeyo afite amafaranga araryoshye ameze neza ariko urumogi urumogi nababwira nibyo muzi ariko reka dukomeze ese iyo umuntu avuga ngo afite miliyoni 3 z'idolari kuri banki ariko agafungirwa urumogi ubwo umuntu aba ari umukene miliyoni 3 z'idolari ariko bakamufungira kunywa urumogi ubwo urumva bari mu ubugingo bwe buri mu biganza by'Imana miliyoni 3 z'idolari wagwe 3 z'amanyarwanda ngo urebe hanyuma katuvuge icya kane cyatumye Abisiraheli basenyuka ni ukutizera ibyo Imana yavuganye nabo kutizera ibintu Imana yavuganye nabo hano hari abantu benshi bafite ibintu Imana yababwiye ibintu Imana yavuze Imana yakubwiye kubwira uri wenyine hari ibyo warose hari n'ibyo watumweho hari ibyo abahanuzi bakubwiye byose urabibitse
ariko ufite umukoro wo kubyizera. Yesu ashibwe cyane. Ufite umukoro wo kwizera. Ufite umukoro wo kwizera. Icyambere ugomba kwizera ijambo ry'Imana. Wamara kwizera ijambo ry'Imana, ukizera n'ibintu Imana yakubwiye. Bibiri Imana yahamije ibyayo.